Kigali twatuvuye kwiga nge n'uyu munsi eh nuko iki gihunga ni igiki mufite ni iki mwize amata mabi nta gihunga nacyo eh nta gihunga mufite sha nacyo eh ndakuyobosha bine biki harimo ngo mazaporosa ukuruka cyane mwemwe n'usikorosa tuje twirukanga turuvuze ati kubera nyine dushora gusanga amasomo adufashe reka twirukanga tuhite tugera hano muri saro tuhite twiga n'ihunga tatakora tahako iyo mpamvu eh urara utashye ndara ntashye mubi nakumva shaje witonda uzikina nagusezeranije umunsi uzabaza nyama nota meza eh urakibuka ndakibuka giharanire rero gose ndi kugiranira kandi nacyo gitumye nirukankagira amasaha niba ngombwe ndashakira mwarimu abasobanu mwembe ni umugenzi wawe muzambeshe shema ku munsi ufata indamuno tazaza eh uyu mugenzi wangira erega n'umuhanga n'umuhanga naye ndo muhanga ku mibare ariko abantu b'inzobe nakomikara gutya bagaragara bafite mibare ku mibare niyo mpamvu nawe tuzanye ngatsobanure n'icyongereza byose ndabyumva agushyiremo mibare mushyiremo indimi eh abisi bundi muzamamuno tamaze none se papa kibazo ahubwo yateganyaga kuzaba hani minsi Miss, oya. Miss. Miss Wenda, you come with me. Yabarichira. Have you ever heard of me, Miss? Kajatufa, Kajamfasha, good to know Trimonichi. Mongoni Kuris? We were Harimakaji. Harimakaji. Tichananga. Tanda to Maganavi. Mubaya Guhe, Arona, she's it, or Altash. Chazo, easy, Tanda to Maganavi. New Jersey. Muri gare yahantu itukomeza ijya mu rugo ufata moto y'ibihumbi 10 ntibe mu 10 moto ntuzayifata uzayine n'amaguru ayo yuko yaje muri gare agenda kuri moto ibihumbi 10 kuri moto urumva narugenda n'amaguru koko cyo rwitegeze kandi uri umukene ntuzagenda n'amaguru nyine niyo mpamvu natse ubufasha waje gufunguza ayo umunyabwenge nese washatse ngo zabakirize ukajya kuwacinga abana bawo ukagwa amafaranga nyine azubwenge urumva tunabanye ari ikintu azajya mfasha rwose mu masomo yanjye mubanye none reka byizera kandi nzabareke ujye kubi wawe nago ava mu rugo none we ntazagumye hano ntibitegetse nta soni harimo icyo aho ngaho harimo amakaye amakaye bagumize sha nubakira imisi urimirizo nkayihorera ntangurura na sirege ko makiretse yabwaguye ntari ariko ya none nta gikomeye bonye wiguye umunsi usubira iwanyu ko se papa wa mubabariye ngo we kwensista mubi se mu yoharetse ni iki meneka ari ayo urumva rega naze nubwe makara meneka iyo agengira ari kungira no eh ni kwa papa nuvuga ngo runaka azubwaye ni kimene eh ko mu meneka nkabyo eh urumva amanga ubuvanganzo ndetse n'amasomo twese mwese kuri umunyabwenge mwaze ikibazo sasa ngo wizi mibare miliyoni 18 fugabanye 711 ni kangahe ayo zero ziba ariko mu mubajije ngo umva umwana ntukunde umuhanga cyane mu ndimi tekereza gushyira muri feminine ukuye muri masculine mere ayo Bravo! Yes! 20 pedopris! Was it Indy? Magana Nemirongo in Gunakane! Kugamanga Tanda Tunikanga? Zero! Zero! Mumana Wanji! Engaso! Garso! Zero! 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 Engaso imifi habyumvise kana ukora ukuntu ubutubaze dukanga nama muragira none babaze mbabyinira muri abana mbahonga imineke ayo mbahongeje amayawurute wowe umeze ngo tunzwe n'imyumbati ugende mwige kose musange hano uhereko ibyo kuri ibyo bibazo biri bikunani sangire mwahero mu mbere afite ibibazo biri nakugira mubi ibazo yagira byose ngabasi nyumva iryanone yego papa rwose mfasha ukora uko ushoboye ukora ikintu cyose uzigishoboka uyu muhungu rwose umubabarire uyu ni inshuti yanjye rwose Eric twarareranywe tukagenda tukabana hariya ntago azatugora yewe nibyo kurya ujye ukomeza umenye ibyo wampariye nzajya nkuraho pasu tubisangire nge no kuri kumana n'ubikora papa nzakuramya nzagukunda nzagufata nk'umubyeyi nzagukunda zira
byose mikubye na zero yigarara tashye I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Papa agiye kukubabarira no kugira ikintu nzajya nguhisha n'ukuntu n'ibiki n'ubwo byanze kugura nari ya stira ari kuri mu rugo niyo mpamvu urafata ibihumbi byawe 20 ngiye kugira 480 kandi wa mugabo utaza kubipfa ufate 180 ufate ibihumbi 20 ufate ibihumbi 20 eh Jesus ndiko ndi wanyu I'm going to go to the house. Mubi! I'm going to go to the house. Wagiye kwibabuza iki? Ngise nibye ndi. Telefone y'abandi mwibye ishyire hano. Gira vo mu banga ari muri telefone mwibye ubugabe yagurisha igihugu cyose nabwo ari kimwe n'ibihugu 20. Ntabwo ari njye rwose. Ninde siho kwenda wabuzwa yibye mbwira ninde. Nse bakugese baze ko bari kunyeka. Umuntu nawe yanga inka ntabwo uzuwa bimbwiye yanga inka cyangwa zikunde ikibazo cy'uko amakuru ahari avuga ko wowe na mugenzi wawe ariko atashye ryari cyageze atakwa kane yeze ata yeze atape cyagiye umara kutubwira ngo ntagire n'iminota amaranga yaba ari hano niba bose bakabakanyagira hamwe n'ose bakanyaga ngiye telefone y'abandi ndayishaka tuyisubize ku neza hanyuma ibintu byose birangiye nta telefone nibyo dore aho ndi yamara kugaragara ko wayibye bavuga ko umuntu wayibye nta kindi bazamuhinduriza umutwe ukanira mu nda gutya mpaka amagotera yibye ntacyo bazabimurira rwose ibaze nimbona umwana wanjye ahindurizwa amanitse yari ku giti ngira uzanshimisha zana telefone y'abandi ntayo mfite sinzi abantu baba baguteranyije bakagenda bakagufata wowe bakafata n'umuhungu mu nzu
Usigiye nasubira mu nzu. None sawubwo. Ah byihore, byihore. Agusura ngo gakiye. Mu bigena ntacyo ndi bumwe. Aho papa ibyo bintu bitekerezaho dawo abantu baba duteranyije ndumva ari ni cyane byana bibi kabisa. Ngira zamaze hano. Omugi? Sanze na waje. No one? No yagi? Tewe ni wiki none hora. Ako ngiye nakomeza nkigendera. Igendere. Ayo! Kute genda. Icarano. Icarano. Kano no rero. Za sungori ya zamu vehanu zamu vehanu. Igende. Hoshi. Igende. Haraka. Mugende zana telefone cyangwa ntayo nyine. Ntayo. Nino kamvimenye n'ukuguhinduriza regisere. Okay, igende. Zamu. Charan. Kola tangwe hasi. Charan, this is a wife. Makuru. Nimeheza. Ukura mingo feru nawe. Tupole ukone gwe. Suzugu nungana na bijaya ni mkana haya kazi na insuzugu. Mbawadile kose. Eje sanga he. Eje sanga. Hinde. Yarafitichi. Si mumenye ninde yagiye ndavuga umuhungu waje gusura umwana wanje agiye sanga kandi yarafite iki nta muhungu yaje gusura vuga cyane yagiye sanga he yari yambaye iki yagusezeye yavuga ngo iki ajya kugenda yagiye wa munsi tubabwira ngo batahe nibwo yagiye yaragiye nyuma se ntabwo yagarutse oya ntabwo yagarutse Yaragiye. Je naramukinguriye ku kipangu mbona arasohotse nta kintu na kimwe yari afise. Ngije ukuri? Ni mama, ni ukuri kwa Mungu, ni ukuri. Ok, ngaho genda urakoze. Abo bari batari kunyutse umushahara wawe ukwezi no kugira nzahita nkwishyura. None se ko si kumbona warakaye. Oh, ntabwo narakaye? Ntabwo narakaye, nyaruka. Warakaye, navuga ngo ruka. I'm going to go to the house. Wakambwiza ukuri. Se kandi yakubeshye gutaka ubwo nawe asigaye abeshye. Batangiye kukubwira ibintu bibuzanyije nibyo nakubwiye ukanabye. Ngiye kukubwira rero. Eh. Ubisaha nzi neza ko ramu ngo tatashye. Nta uri mu nzu. Nta urimo. Ngiye nkamuzana. Urabizi ntujya winjira mu cyumba cyanjye ntujya ukigeramo nananyizera. Ngiye nkamuzana. Nta nubwo byatuma biguhagurutse regano. Oya ngereka ngiye nkamuzana nyine. Oya ntamubwire iyi. Ese kwekiza uzamuse ni ukubwiye ko hari umuntu uri. Amakuru ndayafite ngiye zamara binyine. Nta muntu uri hano rwose papa urabizi. Ngiye nkamuzana. Cyane. Sanze uri kunkinisha shaho. Cyane rwose ngiye nkamuzana. Nagupfura ubwanwa mu mara. Eh ariko se ngiye kukubaza. Ayo! Ushaka minerivari. Cyangwa minerivari urabona nyine igihembwe cyatangiye. Mbese kuje kubona inshingano zanjye. Ntukamenyereze. Ntusuragire. Noneho ndapfuye we. Fukamaho ngaho. Ayo! Iyi nturumbutse. Turabe mu nzu yanjye. Ya baso cyasobokuru wawe
hari umwaza n'igitiyo kisima ijerekani y'amazi ngorofani umucanga cyangwa ibuye rimwe ringana kanyoka si byo zihegora wasubije ibyo bari kukubaza mbabarere mu gihe wiyigeze uza gera wambwe ngo ukikare wambwe ngo ngiye ndimo ndamugufasha mbabarere mbabarere pe asabye mbabazi indutse mwe ukora miki wahaye makazi aya yagenze bite nyine kucyanza butaha yagenze bite nta nyine ziba mubi mupfuru bwanu Mumara, the telephone. You are saying you are you because you are not. You see, we were saying you telephone. Telephone, I think. Ha, son. Yes. What you must go to telephone again? I go pour a hitcha. Sha, I go to ifa. I found the telephone. I first thing I touch in hoy. You must have marketed me a kamagana bina chum. Eh? Oh, kamu chacha kamu gimbir. Bakati rebu umva. Telefone yibwe naga ni noya nini nahubwo nagura umufatanya cyaha Ayo